kapitani ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Haruna Nyunzi matugwaye kazi kuri mikoro za BNBF mu mwezi. Ya urakoze cyane. Hari umwaka mushya. Twese hamwe kabisa. Utangiye neza. Sana. Hari kuri iyi nshuro ujya kongera gusohoka. Wamaze kubona ikipe mu gihugu cya Libya Ndir imeze gute Ndir yagenze gute? Bo kwanza ndabanza gushimira Imana kuko ni ibintu bitari byoroshye. Agunatinya kubivuga abanyarwanda bari bazi ko nje gukina umupira wenda nje kurangiza ariko nkunda kubivuga muri igihe cyose kiri mu kibuga ibintu byose bigishoboka so ku bwanjye rero nabyakiye neza mbona idiri itari yoroshye ko nari mfite ama ekipa abiri yanshakaga ariko nge nahisemo iyo numvaga nshaka kujyamo tukaba twaranarangije ibintu byose naho duhuriye ubu ngubu nitegura kugenda ariko all in all ndashimira na bagenzi banjye bamfashije kuko iyo ntaza gukina muri Ice Kigali ngo ngaragare ntago nari kuba uyu munsi nabonye amahirwe ariko ni iby'agaciro kuri njye. Unabikomojeho kuri equipe do Kigali n'inshuro ya kabiri ubonye equipe hanze y'u Rwanda uvuye mu equipe do Kigali banagutanzeho amafaranga. Umubano wawe n'ikipe do Kigali, umubano wawe n'abayobozi ba do Kigali, mukorana gute bagufasha gute muri deals zo kubona ama equipe? Mbo njyewe navuga ko ari equipe y'umugisha kuko nk'iyo urebye nk'uko mwari mubivuze nza mu Rwanda bwa mbere naronge ndasohoka ndi muri Ice Kigali ubuntu bwa kabiri so kubwa nyine navuga ko ari ibintu by'umugisha. Ku ruhande rw'abayobozi navuga ko ntacyo mbashinje buriya y'abantu bakorana deal n'ubundi aba harimo ibyiza n'ibibi ariko icyangombwa nuko deal irangira neza so ku bwanjye rero nabo ndabashimira mu byo bakomeza kumfasha gukora biziko niyo nje mu Rwanda mvuye hanze niyo abantu ba mbere baba batera intambwe mu kumfata cyangwa se kunyaprochinga ku bwanjye ntacyo mbashinja ndanabashimira kuko no muri deal nkuko nari nabivuze nabonye ekipe ebyiri ariko ntago byari byoroshye arabifuza ko najya ha abandi bakifuza ko najya hariye ariko nkunda kubivuga buriya actera bari ngewe ni ngewe udesidaho ngomba kujya so babimfashijemo rero n'impapuro bazima byihuse cyane ndabashimira. Wari wabikomojeho ko kuba uri muri Radio Kigali birimwe mu byakumarketinze muri Libya njyango natekereza mwakinyo na ekipe zaho muri Confederations Cup yaba arimwe mu makipe mwahuye cyangwa se yaba amakipe yakurambaye icyo gihe mumwe muri yo Cedire yari yatangiye imbere hanyuma uguze no kutubwira champion ya Libya wenda bitewe na competition wabonye ku makipe yaho wowe uraza kuyitegaho iki? Mbona diri yanjye ubundi uko uteye nari mfite amakipe abiri nkuko natangiye mbivuga hari ekipe bita Anasli niyo twakinnye nayo muri confederation n'indi kipe ngiye kujyamo ariyo bita Town City izo ekipe zose zaranshakaga ariko ngiyewe icyo narebye kwanza nabanje kureba approaching equipe zima ndetse ndeba nibyo ngiyewe mbasaba nibyo nange bangomba kuko buriya hari kintu abantu badatekereza amafaranga ntagari buri kintu cyose umuntu ashobora kugwa miliyoni 500 ariko akazi ntugakore cyangwa se wanagerayo nkuko bivuze nk'abandi bose ukagenda ukagaruka so narabanje ndicara rero mbitekerezaho ofa zaraje za ma ekipe abiri ntizarutanwaga cyane ariko ku mutima wanjye n'ubundi ekipe nasinyiye niyo niyumvagamo naho kuvuga kuri shampiyona yabo nyivuzaho naba mbeshe ariko kuri match nk'iya twakinnye nabo ni miss mike nahabaye kuko narahabaye miss mike bigera nko mu cyumweru hari to information tumwe na tumwe nagiye mfata kandi nizera ko ntagihindutse tuzamfasha so ni shampiyona nayo itari mbi ariko nzabimenya neza mpageze n'ubundi namaze kwinjira muri competition. Ukinnye muri Tanzania imyaka itari mikeya kuri inshuro no werekeje mu gihugu cya Libya mu muco mushya cyangwa se handi hantu hashya wenda tutamenyereye mu bihugu by'Abarabu n'iki expectingayo n'iki watu utegereje cyangwa se witeze kuri championnat ya Libya? Mbo ntago byoroshye ntago byoroshye ntago navuga ko bizanyorohera ariko nge ndindwanye nkunda kubivuga umupira niko kazi kanjye umupira ni dakika ari watumye n'abantu bose bamenya ntago nagenda ngo kubera ko ndi Haruna wateva mvuye muri Ice Kigali
nyene ndyame nubundi ni challenge ni new challenge ngomba gukorera ngomba gushiraho ingufu ngomba discipline concentration ariko mbifashijwemo n'Imana nubundi bizagenda neza hano ni matari banga watanzwe iyo ibingana iki hari bivugwa yari giri nyine rimiki uzabakina igihe kingana iki mbo ibivugwa ni by'abantu kugita cyabo hano gwe bijya binkanga rimwe na rimwe ariko diri ni umwe kumwe n'igice ariko amafaranga nubundi always aurari ari byanjye na equipe hanyuma tubwire nka kapiteni w'ikipe y'igugu y'amavubi hari byinshi washiyemo ya mu ikipe y'igugu y'amavubi muri za clubbe hamwe n'umuntu akavuga ati hari igihe kigeze ngo Haruna windangave asezera umupira ariko kugezana n'isaha uracyarumwe mu bakinnyi bifuzwa n'ama ikipe yo hanze kubugiye kongera gusoka gukina hanze y'u Rwanda biraza kuzamura iki kuri Haruna cyane cyane muri performance nka kapiteni w'ikipe y'igugu y'u Rwanda bo nago ndi bubivugiho cyane ibya equipe nationale kuko nubundi sindasezera ariko icyo navuga nuko ntago ari bugambere ngiye gukina hanze buriya gukina hanze biragora buretse no kwakina no kuhaba mu buzima busanzwe n'ibintu bigora buriya ari abantu bazi ko nibyo uri wishimira ko wabonye kontra wabonye nubundi bushobozi n'ibintu nk'ibyo ariko ni ibintu bisaba ibintu byinshi cyane kwigomwa kwihangana urumva nzaba ngiye gura n'abandi bantu ntazi abantu bavuga ururimi ntavuga Sorumva ko biragoye ariko nicyo navuga wenda nko kubigendanya na equipe nationale toujours ngiye wige cyose naravuze ko igihe ntarasezera umukinnyi w'ikipe y'igihugu ndakeka ko nta n'umukapiteni urabaho n'ubundi umaze kugira match nk'izanjye cyangwa se guhamagarwa nk'uko wanjye ntago ndi bubitindeho cyane ariko ndi umunyarwanda igihe cyose abanyarwanda cyangwa se u Rwanda rwakumva rwanyitabaza ari ibyo babona nshoboye nabafasha njye mora ndi tayari ariko ntago umupira woroha ntago biba byoroshye tumaze kubona kenshi bamwe mu bakinnyi b'abanyarwanda barasohoka ariko iyo ugiye kureba ntago batinda hanze y'u Rwanda uwe ubona biterwa nk'iki nk'umwe mu bakinnyi bakuru ubona ari iki kibagora cyangwa se kigorana ese waba wemeranywa n'abavuga ko wenda mu Rwanda tutabategura neza ku rwego rwo kujya guhangana n'abakinnyi bo hanze mbo nago wenda navuga ko badategurwa neza nagiye mbivuga cyane buriya kubona amahirwe ni ikintu kimwe ariko no kuyakorera ni ikindi kintu buriya mu buzima bwose habamo patience yaba no mu buzima bwo kubaho busanzwe so ikintu ngewe numva wenda nanababwira abanshi n'abashuti banjye abenshi turahura no ukwihangana kwabone guke buriya igihe cyose ugiye ukina hanze bakunda no kubivuga mu kinyarwanda naho umwana arira nyina niyumve ugomba kwimenyera ibintu byose ugomba umutima kuwushira hamwe ugomba kwihangana muri rusange naho of course nta academy twe twize ducamo hano mu Rwanda na nama academy dufite yigisha umupira ku rwego rwo hejuru nko mu bindi bihugu wenda tuzi byatembere ariko iyo ufite iyo amvi ufite no mutima wumva ko ngingi yahantu guhangana urabikora so nago rero nyine numva cyane ko ari impamvu yo kuba tutarateguwe neza ahubwo ni ikibazo kiri mental na message wabahani ngiye umukinnyi yabonye mu mahirwe ikipe yo hanze mushaka agomba kwitwara gute kugira ngo byibuze situmuneje aragiye akisagaruka kandi akenshi ntekeza kindi tuzabinsha rugukina hanze y'ibihugu no ikimbo inama nabagira nkuko nabivuze mbere yuko bagenda bajye bumva ko eske bintu bagiye gukora bibarimo kuko umuntu ashobora kubona ikipe mu buryo wenda bumutunguye cyangwa se atatekerezaga cyangwa se akumva yuko bikaba nka surprise ariko niba afashe icyo cyemezo agomba gushira umutima hamwe nkuko nabivuze agahangana buri ibintu byose ni uguhangana so niyo nama nabagira ikindi bindi byose nkuko nabivuze patience buri yeranesha cyane kuko ntandwe no mu hanze y'igihugu gusa yaba no muri na hano iwacu mu rugo ni byinshi cyane bishobora gutuma mu gitondo byuka waretse umupira ariko ushyiraho umutima ukihangana ndetse ukanasaba n'Imana ko buri ibintu byose dukora twe turabikora nk'abantu ariko iyo nta mahirwe nyine Imana yaguhaye cyangwa se dafite ayo mahirwe mu bintu ugiye gukora ubundi ntabwo bigenda neza
Urasaso ugiye gukina muri shampiyona ya Tanzania bimera nka ufunguriye imiryango bamwe mu bandi bakinya abanyarwanda no batangira kujya gukinayo no muri Libya tubitegereze. Ya ndumva ariko bimeze. Eh niko bimeze kuko nkuko nabivuze inzira ntibwira umugenzi. Ariko ndi umuntu. Ariko mfite objectifs zanje. Ahubwo ngiye ara kwifotoza cyangwa se gutembera umva ngiye mu kazi. Kandi buriya nta muntu wishi nta muntu utakwishimira kujya mu kazi ngagakore neza. Na nabivuze uyu munsi mu gitondo aho nasezeraga abakinnyi bagenzi banje. Nababwiye uti nge nshobora kuba ngiye nka Haruna ariko ngiye nka nk'igihugu kuko ejo ningenda bikagenda neza nkakora neza bazajya bavuga ngo Haruna wo mu Rwanda Haruna wayo bavuye muri Es Kigali so urumva ko n'ikintu gikomeye akaba ariyo mpamvu narabyiteguye ndi na tayari yo gufesinga ibintu byose nzahura nabyo ariko ikingenzi nuko ngomba gukora akazi kandi ubushobozi bw'Imana nzagakora tu. Hanyuma gahunda yo kugenda iteyite nkuko aramaze kutubwira uyu munsi wasezeye bagenzi bawe muri Sud Kigali kuri Haruna gahunda y'urugendo ndetse no kujya gutangira akazi gashya iteye gute? Bo gahunda yanjye from now nagenda anytime nuko hari ibintu nararangiza byanjye ndetse na family ariko ntago kino cyumweru cyarangira ntagiye niko gahunda imeze. Murakoze cyane.